Umunsi umwe sha uzazana umwana w'abandi agupfireho ashonje, bazabafunga. Njye mpora mbivuga, bazabafunga. Wowe urashonje, ese ubundi ubwo mupfuye mwese? Wowe making sure ko wariye. Nimba utanakunda ibiryo, nta muntu, nimba udakunda ibiryo ntabwo None se nta mugore urakubwira ngo umugabo we ntabwo akunda ibiryo? Ndaseka. Ntabwo arya ubugari. Ndaseka. Ntabwo arya. Ntabwo arya ubugari kubera ko uno se wateka ubugari burimo Sha, intirima akaburya? Ikintu bita ikijumba Nyine reka ntiyakirya nkubaza, kabisa. wateka ubugari burimo intirima akaburya? Ikijumba ntiyakoraho, itike ntiyakoraho. Reba se, abagabo nimba adashobora kurya ikijumba, iteke ntiyakoraho, turi Abanyarwanda, keretse umugabo wari umuzungu, nawe yabikora. Abazungu nabo baba bashaka kurya ahubwo African food baba Umugabo babikeneye. wawe ufashe iteke, ugafata amamini ukayashyira mu ndobo, ukayabika muri firigo muri twa tudobo mushyiramo, nimugoroba ukayatekamo umwumbati mwiza n'iteke. Ubwo zo hari ibintu umugabo ariko wibagiwe ko yavuye mu cyaro, ibyo biryo aba yabiriye arabikumbura. Ibindi bintu, shaka uburyo. None se umwana ntihari ukuntu aba adakunda ibiryo, atarya nk'amafi cyangwa ibindi bintu, ukabiblendinga, ukabimuha? Ukabivanga n'ibindi bintu paka ukamujijisha kugeza Abiriye. Ntabwo ari no kumujijisha, akabirya. Ikindi, buriya abagabo ntabwo barya ibiryo ngo kubera ko biryoshye. Yes, bibaho, ntabwo ntibabeshye uburyo babimuhayemo. Aba bantu bameze nk'abana bato bato cyane. Recipe wabimuhayemo, umwanya wafashe aricara byose akabitekerezaho, avuga ati: "Reka niyo yaba ahaze, Reka mutere courage, mwereke reka no kubabaza umugore wanjye." Umugore Ngo se bagira ngo mugira n'ibisorori by'abashyitsi n'iby'umugabo, ugasanga umugabo arira ku isahani yashaje, umushyitsi arira ku nshyashya. Umushyitsi yaza, ewana, bagategura ibintu byose. Umushyitsi wa mbere muri urwo rugo ni uwo wishyura iyo nzu, ni uwo wishyura ayo mashuri, ni uwo uhaha ibyo biryo, he, ni uwo murarana. Abashyitsi basanzwe ushatse wamuha n'amazi. Bombastic side eye.